abatarigeze na rimwe acogora mu gushyira mu buzima bwe izo ndangagaciro. Ndamushimira cyane kandi nzahora mbimwubahira, ariko ku buryo bw'umwihariko mbibaye ababyeyi bamureze. Ndagira ngo rero ndi hano nzambwire n'abari mu ijuru batayumva ikinyarwanda winje barya dola nalo nzansime nsine bwenene ababazeremeru barendere suvenire imana niyabenyene ariko niyabenyene amango y'umwana naye akirondere wenene ucyajuma rero mwayumva muri omumuziki murayimba mwayumva kumbere nateza n'ururimi rw'emweru ende nateza namahanga kokwa bwenene yuyasuvenire I'm going to go to the house.
Meza iryo byose nturengeka ndagendanye imyaka myinshi kuri za mpano namuhaye nawe aze kujya yumvisha uwashaka babyeyi mwarakoze mwareze neza imana yumvisha ati iyi mpano rwose nayishyize mama
mwana wanje mama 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 mubyeyi mwiza mwana wanje umeshajisha mubyeyi mwiza ukuriye ubwo ariko mwana wanje ati mama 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 ndagushimye ndagushimye murashinguruka muve mu nzira nyamuneka mu mubiri muduhurubuka mama uyu munsi ntabwo nzawubibashirwa umubyeyi wawe aramushimira arakongora rero ndashima umwana wanjye yegeje amahoro Nazaza yikoreye impangara azatuma nyamara ukomeza umwana wawe uyu munsi ntabwo nshobora kubimubwira ati ni byose ni donasiyo uyu wawe wamuteye arakubwira ati umwana wanjye aracyamuha impanuro aracyamuha impanuro kandi zakebyiza aramushimira umwana wanjye ndagushimira umubyeyi mwiza ndagushimira ko utambereye umubyeyi mama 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 abari ku ruhande rw'ibyuma mudushakire indirimbo ya kabendera ivuga nsanze umubyeyi wabyaye mama wabyaye nakwitura iki umubyeyi mwiza uyu munsi donasiye aramwegera aramubwira ati aramubwira ati mukozi nkunda humura humura aramuhumuriza aramuhumuriza aramubwira ati humura shira nanjye gusengera ari umukobwa reka niko bigenda umwana iwabo akigana iw'ahandi niko bigenda nyine ugereyo amahoro abona zizagusura nkunda tube mu natwawe ateye hari impano bakugeneye mugundirize imana muzitange neza barashaka kugira ngo bafate ifoto kandi bazifate neza mugiye mu ruhande rumwe ntacyo bitwaye rwose babone ukuntu bafate ifoto barashaka kugira ngo bafate ifoto kandi ifoto neza nko kuri uyu munsi w'umunakora turimo turamushyikiriza impano kuri uyu munsi kuri iyi tariki zitazibagirana ati rero mubyeyi mwiza akiri